niba avuye muri frame gutya asohotse muri frame asongera agaruka, yakaba yongera agaruka no uri kwereka mu mugongo we nyine ari kugenda, cyangwa se akandi kantu gatandukanye n'akantu ko kuba ari maraza. Iyo avuye muri frame agasohoka muri frame akagenda, aho kugira ngo ugarure imbere ye, ahubwo noneho uhita ugaruka inyuma, uhita ufata mu mugongo he nyine, kuko yavuye muri frame arakomeza, uhita ufata mu mugongo we bukaba ariho uhita werekana. AB urabona rino tara riri hano. Yes, nongeye kuguha ikaze ukunda kandi ukurikira Igihe Top 5. Niba uri mushya nkwaye kano kanya ngo ukore subscribe, bikore. Thank you. So uyu munsi tugiye kurebera hamwe filime yitwa Deceiver. Ni filime yakozwe na Kibonke, kandeye ko nibeshye. Yes, tugiye kureba hamwe filime yitwa Deceiver. Ni filime irangira yakozwe na Kibonke. Ni filime nziza, ishutinze neza, ifite amashusho meza kabisa. Niba utarayireba, link yayo iri muri comment, irapininze, wajyaho ukayireba, noneho ukareba uko isa, ukareba agafilime keza gafite agastory keza. Ariko ngiye kukubwira amakosa bakozemo muri iyo filime, ubutaha bazayakosore, kuko Kibonke afite gahunda yo gukora izindi filime nyinshi zirangira kandi nziza kabisa. No urugendo rero yatangije rumeze nk'ihindura amatwara muri sinema, kuko ibintu arimo arakora ni ibintu byiza kandi bikomeye bidakunda gukorwa n'undi uwo ari we wese. Ni filime ifite ishusho riri cinématique, ifite amashoti. Nimvuga amashoti nujye namwe yo kunywa, n'amashoti na amateke uburyo zifashe, amahango, ama frame ukuntu ameze. Ni filime nziza nyine iri kuri standard. Nubwo iri kuri standard, ariko ndagira ngo bakosoremo kano kantu. Kibonke ahari yumva ibi bintu afatanije na AB Godwin, niwe shooting ino filime, anakinamo, niwe director wa DOP, director of photography. Yes, so yumva ibi bintu babyiteho, kuko ni ibintu nyine biri technique. Harimo n'andi makosa amwe ntari buze kuvuga, kuko bisaba yo kuyabwira umutekinisi uri kuyikora. Ntabwo navugira hano ngo ubashe kuyumva neza. Gusa reka mwereke ibi, reka nkwereke ibi, next bazabikosore mu zindi filime arimo arategura. Yes, tugende noneho dutangire tuyirebe. Ni filime nziza irangira, bakoreye promotion bihagije, bakora ama premiering n'ibindi byose bisabwa kugira ngo filime ibe itangiye. So filime iri kuri channel yitwa CK Full Movie Rwanda. Ubwo no kuvuga ngo nagari ya indi caho umuturanyi, nagari ya indi caho zazi n'izindi, iyi ngiyi caho ama full movie. So nihiri ushaka kuyireba rero wazaho ukayireba. Ni filime itamaze igihe kinini isohotse, kuko igiye kumara icyumweru, igiye kumara irenze icyumweru, igiye kumara ibyumweru bibiri isohotse. So reka turebere hamwe utu mistake duke twakozwemo, ariko ibyo ntago bisobanuye ko filime ari mbi. Nababwiye ko kugira ngo mvuge bino bintu nagomba ngamije guca intege abanyiri igihangano, cyangwa se mvuge ko ibyo bakoze nyine atari byo, guhakanya ibyo bakoze. Ahubwo no kubereka utu mistake turimo, ubutaha bakazadukosora kugira dukomeze duteze sinema yacu imbere. Reka tujye ku munota wa 4, umunota wa 5 n'amasegonda 41. Ni scene AB abari mu modoka, Kabos abaherekeje Sifa ahantu hatabona. Ikintu nababwira no kwino filime ilightinze neza, ifite light nziza. Urahose? Oh wow. Kandi ifite amashusho meza. Neza. Uriya ni samuri kumwe. Uyu ni AB. Umuturanyi. Umva nkubwireho gato bro. Ndi kubibona ariko nzamura kamuri. Zanguruka gato nkubwire.
izi sene zibanza bisaba kuzireba nijoro manywa biragoye. umeze ute? Ku bantu mwarebye ino filime urumva ijwi rya AB kuntu riri strong ariko irya Kabosi ntago ryumvikana. wari uri Mbese wo- sister house umuturanyi bivuze ngo uri mu bagenda uri kwigendera Ni sister Wumve? house? urumva ijwi rya AB Godwin kuntu riri kuvuga. bivuze ngo uri mu bagenda uri kwigendera Ijwi rya Kabosi ntago riri nta kintu kumvikana, bari mikrofone ntago iri kumufata ari inyuma. Iri ni Ngo wowe mistake ukomeze. yakozwe no muri mu gufata Wowe nta sound, kibazo. mu gufata amajwi yabo. Yajya wumve kano kantu. umva nkubwireho gato bro Urumva aramuhamagaye, mva nkubwireho gato bro. zanguruka gato nkubwire umeze ute? Urumva Kabosi ijwi rye ntago riri kumvikana, riri kumvikaniramo kure kandi barimo baraganira. Kamemo bigomba kumvikana nkuko turi kumva AB. wari uri ni sister house umuturanyi Urumva ahantu ari kuvugira, iyi ni mistake bakoze mu gufata sound. Ibi ntago biri hano gusa, biri nko mu masene nk'abiri nk'atatu cyangwa atatu. Nabyo ubutaha wenda bazabikosora nibamara kubona kino kintu. bivuze ngo uri mu bagenda uri kwigendera Urumva uri kuntu tubigenza urumva ijwi rya AB, urumva irya Kabosi ni ibintu bibiri bitandukanye, ntago biri kuri level zimwe. Ubutareka twizere ko bino bintu Kibonke azabikosora. Akandi kantu k'aka mistake kari hano, urumva agiye kumutandukanya n'uyu mukobwa Sifa ko yaramuherekeje. Noneho Kabosi bagiye kumutamo, undi AB isigaranire na ka Sifa. we nta kibazo sibyo akira gitanu ubwo wegera mu rugo gato Ubu ngamuhaye 5. Nta kintu cyemeza ko amuhaye 5 kandi yamuhaye cash. akira gitanu ubwo wegera mu rugo gato Nta kintu na kimwe cyemeza. Kari agashoti baba bateyemo byibuze bari kugatinzamo gake. Bibereye aho ngaho amuha 5. Kuba gateretsemo rero ntago ari byo bivuze ko yamuhaye. Ntago nyine bifite meaning nyine ku buryo bavanga arayamuhaye kuko kajyamo nk'amasegonda 2 kagata kavamo. akira gitanu ubwo wegera mu Akira 5 ntago bifite meaning. Gutaha bazarebe uburyo nyine babitwereka ku buryo byumvikana ko bibaye. Twagiye ku munota wa 8 n'ubundi ni muri iyi modoka. Ni hano. Ndagira ngo urebe kuri iyi scene. Hari itara riri kumurika AB gutya. Hakaba n'itara inyuma ya Sifa, harimo itara riri kumumurika nyine kuri ino side ya hano nkuko ubibona. amafaranga si icyo Nkuko murambivuga ayo se na yawe iyo ugaragaje igikoresho kifata amashusho cyangwa se cyifashishwa mu gufata amashusho y'iyo film iba ari mistake. Noneho ndagira ngo urebe hano rino tara riri inyuma ya Sifa riri kumumurika. Waribonye? Urabona rino tara riri hano niryo riri kumurika hano kuri Sifa ku ruhande iri. Ntago ryakabaye rigaragara hano. Indi mistake bakoze ni ukurishira hano rikagaragara muri frame ko riri no kumurika hano nka source y'urumuri nyine ruri kumurika Sifa,
noneho kibonke yamara kuza light igahita ihinduka, bita bigaragara ko nyine bahise bahindura amatara, kandi uba ugomba kugaragaza source y'urumuri aho iri guturuka nk'uko babikoze hano. Nk'uko babikoze, kamwereka ahantu babikoze neza. Urabona hano ni nijoro, Damuru ari kumurikwa n'itara nyine ryo hejuru, rya matara yo ku nzu bisanzwe, niryo riri kumumurika, none niyo source kandi byumvikana ko riri kwaka, niyiza gutya, wabonye birumvikana. Noneho hano mu modoka ni nabyo byabaye hano the same. Aya matara ari hano nayo ku nzu nyine, ibi ni fresh, bimeze neza kabisa, niyo ari kumurika. Noneho hano ubwo nizo source zayo z'amatara. Noneho hano mu modoka bigize kuba bashizemo itara rigaragara, hano ari kumwereka nayishyize slow motion, ntaza kujyana ikivuga kugira tureberere hamwe rino tara rigaragara muri flame. Waribonye ni hano riri. Noneho nuza kwa kibonke rero atari hava, betse nawe aze nyuma ya sifari kwaka kuri iyi side, betse ureke kibonke naza noneho. Betse kibonke uri kumva, betse nashaka kukwereka flame. Urabona hano noneho rya tara barikuye, sifa ntago akiri kubona kuri uru ruhande, kandi ntago ari byo. Niba ari source y'urumuri iri guturuka hamwe naho paka se nirangiye, ahubwo iyo bibaye ngombwa ko ulayitinga ahandi hatabona, ahubwo wongera yirinda kugira ngo ukureho rya rindi. Bakoze mistake yo kuryerekana muri flame, bongera bakora mistake yo kurikuraho rwa rumuri rwa rumuriho nanone ruvaho, kubera ko kibonke yaje, kubera ko bahinduye angle. Ako n'ubundi twari tugikeneye rwa rumuri rwa ruri kumumurikaho. So iyo ni mistake bakoze, ubutaha bazakosora. Icyo bazagikosora rero ubutaha. So utundi tuntu turimo ni ibijyanye na cutting, uburyo bagenda bakurikirana amashoti, harimo utu mistake nta gusobanurira hano, ni utuntu turi deep in production, we nta nubwo wapfa kutwumva, bisaba nyine umuntu uri ku editing. Urugero kamwereka urugero rutoya, urugero ni nka hano, wana ko arimo araza uno sifu, arimo araza muri ino take, arimo araza na hano arimo araza, ntago we kutwereka wenda nyine ari kugumaza gusa, ana karenze frame. Noneho avuye muri frame agenda, bongeye bagarura nanone ari kuza. Iyi ni mistake. Iyo avuye muri frame agasohoka muri frame akagenda, aho kugira ngo ugarure imbere ye, ahubwo noneho uhita ugaruka inyuma, uhita ufata mu mugongo he nyine, kuko yavuye muri frame arakomeza, uhita ufata mu mugongo we, bukaba ariho uhita werekana AB. Kano kantu uzakiteho, niba avuye muri frame gutya, asohotse muri frame, asongera agaruka, yakabaye yongera agaruka none uri kwereka mu mugongo we nyine ari kugenda, cyangwa se akandi kantu gatandukanye n'akantu ko kuba arimo araza. Aka kantu muzakiteho ubutaha. So iyi film ushaka kuyireba, ipininze muri comment, harimo link,
wajya ukayikirikaho ukayireba. Niba twabanye neza rero kanda subscribe kati.